uri umuyobozi uratinyutse uranarije muri wowe uravuze ngo wa mugabo yagushaka itike y'umugore kandi uyishaka utamuri urugo no kuvuga ngo uwo mugore ubumuhaye icyuho umuhaye furi yo gukora ibyo shaka ibi byabayagana saa sita n'igice bikira saa saba z'amanywa mu mudugudu wa Rubona mu kagari ka Rugarama akaba ari mu murenge wa Nyamirambo aho Munyaneza Jean Bosco ngo yaje agasohorwa n'abayobozi mu nzego z'ibanze agatangira uruzerera ubwo ngo nyuma yuko bari baramutegetse kujya gushaka ati cyagomba guha umugore bakava muri uru rugo ngo bitewe n'imibanire itari myiza bari bafitanye ngari kuyu munsi akaba yaragarutse aje kureba uko umugore wabayeho ngagatungurwa no gusanga undi mugabo aryamye ku buriri bwe aryamanye n'umugore we nari maze iminsi umugore wanjye ateretwa n'abantu bakabimbwira ariko gye simbihamye neza kuko nari ntaramwifatira nuko rero ejo bundi kuwa gatanu nibwo haje abayobozi bashinzwe umutekano haza n'abakuru bisibo bambuza rero bambuza kongera kwinjira hangaha kuva kuwa gatanu nari ntarongera kwinjira hangaha bwo rero mukanya saa sita ndahageze narinje kureba umudamu ukuntu ameze hanyuma mu cyumbi wanjye hari haryamyemo umuntu kandi hari haryamyemo umusore ubwo rero njyewe mpise nkinguye icyumba ndamuzi yitwa Safi atuye hano hepfo bari baryamanye bari kumwe ni njyewe bafungira reba n'ukuntu bangize intoki bitewe no gufunga icyumba aha kandi umuturage ngo wahatiye agasanga bashaka kugira ngo bice uyu mugabo wari uri gusambanya umugore w'abandi ashimangira uko yamamye ingufuri kuri uru rugi najyaga guhaha nsanga abantu bagiye kwicana abatajya bavuga ngo namwice ngo ni ibiki ndambwira umutekano ndagushaka arasohoka umutekano ndamubwira ati ngo n'umubwire twinde amaraso irubona mu mudugudu wacu mpita n'umuyu muhungu uyu ahita ngenda nzaniye ingufuri ndafunga nduha umutekano ndigendera ni umutekano ko ngiye ntago nzi uyu mupapa ntago muzi uranze umudamu nawe nzi n'umugore nawe nzi n'uryamye nawe nzi ariko bitewe n'uko hari hari abantu benshi bw'umutekano wo kwirinda amaraso icyo nabikoreye murakoze ubwo twageraga aha bamwe mu bashinzwe umutekano ngo bahise bafungurira uyu mugabo n'uyu mugore baranabacikisha ibitavuzweho rumwe n'abaturage ingufuri ni njye wayizanye uyu mugabo yasereye n'umugore barwana iryo joro twaje kubakiza n'umuyobozi buhari noneho bamugira inama yemera ko ati ugomba gutanga amafaranga 10,000 umugore akigira iwabo umugore arambwira ati ngewe yemera ko azatanga ku itariki enye noneho umugabo arambwira ati ngewe umugore arambwira ati ngewe nawe uremera kubana nawe iyo minsi ine ku itariki enye aba ajya gushaka ahantu yicumbikira umugabo aragenda uyu munsi ukuntu yaje ntago mbizi niba agiye birashoboka ko yagiranye ikibazo n'umugore ariko se niba umugabo agiye n'ubuyobozi bukaba bubizi ni ngombwa ngo umugore ahita azana abandi bagabo mu rugo rw'umugabo nese ko bari bamutegetse ayo mafaranga ko yari ayazanye kuki yasanze undi mugabo mu rugo ahubwo muturenganure walahi ni ukuri murenganura abagabo uri umuyobozi uratinyutse uranarije muri wowe uravuze ngo wa mugabo yagushaka itike y'umugore kandi uyishaka utamuri urugo ni ukuvuga ngo uwo mugore ubumuhaye icyuho umuhaye furi yo gukora ibyo ashaka icyo rero ni ikibazo gihe nashyira ku buyobozi ntabwo uri umuyobozi wakemura ikibazo ubwiye umugabo ngo va muri uru rugo nurangiza ujye gushaka n'itike izagira ahubwo wakabaye ufata icyemezo ukavuga ngo noneho ubwo mudashoboye kubana nk'umugore n'umugabo wa mugore we cukwawe na wacukwe hamagara iwanyu bakohereza itike cyangwa nawe mugabo cukwawe bikaba ari ibintu wanditse bifatika
ariko nago wambwira ngo umuyobozi yafashe icyemezo ngo nibandike urupapuro ruvuga ko umugabo agiye gushaka itike y'umugore ariko ntagire gute uwo mugabo atamuri urugo rurwo ni ikibazo nanjye ni ahangaha ndikavukira ndabe nk'uwo mukunze kubaha nayukuri nanjye ninjyana na kijuju n'umugabo ashaka kurwana yuko umugore undi mugabo yamwinjiriye mu rugo rwe yarazanye amafaranga n'ubwo yari afite yanayabereka yarazanye amafaranga y'itike bamusabye nk'ubuyobozi bwamusabye arayafite ijana ku ijana urumva yarazanye itike yo kuzasubiza umugore ngo azatahe iwabo nawe nk'undi mutekereza ni gute undi mugabo yinjira mu rugo rw'umugabo wundi abizi uri ku manywa atari na nijoro byibura akinjirira undi mugabo mugenzi we akajya mu rugo rwe akanaryama ku buriri bwe na none avuga ati reka dusambanire ku ruhande akaryama no ku buriri bwe ni ikosa n'iry'umugore wazanye umugabo mu rugo rw'undi mugabo wamushatse nubwo batasezeranye mu mategeko ariko afite uburenganzira bwo yaramubyajije urumva njyewe nanjye ubwanjye ndababaye kubera yuko umugore yinjije undi mugabo mu buriri bw'umugabo we baranaryamana kandi afite n'itike we yarazanye itike ubuyobozi bwarayimuciye yarayafite nanjye nk'uko mwaturenganura byanze bukunze uyu mugabo nguyu n'itike arayibereka yarayizanye ubwo yarayafite mu mufuka we njye ntabwo byabaye mari gusa njye njenje kureba umukobwa hano ruguru nsanga nyine intambara zarose ngo umugabo yinjiye mu nzu y'undi muntu nyine ndicara ngaho njye ariko simbyumve ko ari ukuri ndavuga none njye nangirika ntegereze ndebe ko ari ukuri mbona umugore asohotsemo mbona n'umugabo asohotse afite isoni noneho abashinzwe umutekano bashatse kumufata uyu mukecuru uri hano ruguru aravuga ngo ntibagutware gutyo ngo ntibakwambike amapingu ibintu nk'ibyo ngibyo yicara aho ngaho akicara aho ariko numvaga uyu gasongo ari guhamagara ntabwo nari nzabona yahamagaraga nibwo ngiye kubona nyine mbona bose barirukanse baragiye ubwo rero sinzi ahantu bagiye nuko njye nabibonye njye ntabwo mbaza abayobozi baha ngaho dore niwe wambaye rinete uriya haruguru wambaye rinete niwe waruguru twegereye umwe mu bayobozi muri uyu mudugudu bivugwa ko ashinzwe umutekano nawe agira byinshi adutangariza kuri iki kibazo twe nk'ubuyobozi twasabye umugabo ko yashaka itike agaha umugore agasubira kuko bari bamaranye amezi atanu i Kigali ariko umugore agaragaza ko umugabo atubahiriza inshingano z'urugo twe nk'ubuyobozi icyo twamusabye rero yarabyemeye aranadusinyira urwandiko turarufite yaduhaye kugera ku itariki enye ko agomba kumuha ibyo bihumbi icumi akajya iwawe so ibyo twarabyanditse hanyuma mu kanya gashize rero mu masaha ya saa munani n'igice nibwo abaturage bamamagaye nk'ushinzwe umutekano ko hano hari ikibazo cy'umutekano muke aho mpagereye rero umugabo nsanga ari aho ngaho ku rugi avuga ati hano imbere harimo umugabo wanyinjiriye muri aho ariko amakuru dufite ni uko uwo musore yabanaga n'uyu mugabo mbere y'uko ashaka none ahazaniye uwo mugore mu mezi atanu ashize umusore nawe afata indi nzu yari iri ku ruhande urumva babanaga nk'abavandimwe uko nubwo twakemuye ikibazo cyabo yatubwiraga ko umusore ari we iyo adafite uko ameze umusore niwe uha umugore amafaranga yo guhaha ko nta bavandimwe aho tuhagereye rero umusore twasanze yicaye aho mu nzu ntabwo twasanze koko byamushinze tubibona n'amaso icyo nakoze njye nahamagaye inzego zishinzwe umutekano kugira ngo zize zibashe ngo tubashe gukingura umusore tumubaze ubwo yageze muri iyo umugore we rero niwe umpaye amakuru yampaye amakuru ambwira yuko mu by'ukuri uwo musore yahanyuze aje kumubaza uko ameze kuko umugabo n'ubundi yari atakiba muri urwo rugo aje kumubaza uko ameze umusore nawe undi nawe yari hafi aho ahita agenda atakubitaho urugi yavuze ko yabasanze bicaye mu nzu bisanzwe nk'uko basuhuza umuturanyi ibyo rero twe nk'ubuyobozi nta makuru twari tubifitiye twari tukirimo kubikurikirana ntabwo kugeza aka kanya rero twakomeza ko yamuciye inyuma ahubwo amakuru twahawe ni uko yari aciye nk'usuhuza umuturanyi kandi yatwemereye ko ari inshuti si ayo makuru niyo twabaha nk'ubuyobozi kugeza aka kanya urabona atari ikibazo cy'uko wenda bashobora kuba babana mu buryo butemewe n'amategeko yego ni ikibazo gikomeye kuko duhora tubishishikariza abaturage n'ubu ku wa kabiri dufite inteko y'abaturage kugira ngo icyo kintu ntabwo buri munsi turakivuga dushishikariza abaturage kubana mu buryo bukurikije amategeko kuko nibwo umuntu aba afite agaciro n'uyu mugabo
bageze mu mategeko umugore akabasha kubona indezo y'umwana kuko biteza amakimbirane ya buri munsi yewe rimwe na rimwe ugasanga n'umugore avuye mu rugo mu by'ukuri amaze amezi atanu ariko avuye nta n'ikintu yakoze kandi yakoreye urugo so dushishikariza abaturage rero kuba babana mu buryo bukurikije amategeko ikibazo mugiye kumufasha iki ugiye kubikemura gute nk'ubuyobozi icyo tugiye gukora tugiye kwegeranya abo bantu batatu abo basore n'ubundi baravandimwe bari inshuti twegeranye n'uwo mugore uwo mugore we hanyuma twongere tubicaze icyo turi busabe nk'ubuyobozi n'ubundi ntabwo kiri buhinduke turasaba ko amuhindezo indezo ya wa mwana kuko bafitanye umwana umwana we afite uburenganzira turasaba ko baha wa mwana indezo umugore nawe bakamuhita icyo nk'uko yadusabye nk'ubuyobozi inyandiko irahari hanyuma agasubira iwabo kuko babana mu buryo butemewe n'amategeko yego nicyo turi bubasabe nk'ubuyobozi amakuru maze tuzamenya kuri iki kibazo tukaba tuzayagarukaho kuko twavuye muri uyu mudugudu n'ubundi umwuka atari mwiza hagati y'abaturage n'abayobozi mu nzego z'ibanze BTN TV mu murenge wa Nyamirambo mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi papa cyane ruje kumubimbe 20 ngo yigendera amahoro n'umugore wanjye.